yanja ukayimba neza ku ijwi ryawe utabaye umwe si byo njyewe rwose numva ni Yesu rwose uba Yesu urakoze cyane urakoze cyane ariko gufashwa navuze uzajya uhuza nuko urimo uramukarenga uruke n'abantu bari imbere yawe murakoze cyane murakoze cyane amashyi meza cyane kuri Patrick I'm a sister of the daughter of the singer. Hey, thank you for the pressure.
Ikindi kandi abantu bari kuririmba byagize ubuhamya bukomeye hamwe si ngombwa ngo uzane stage abantu bari mu shitingi
Thank you.